Yes, nongeye kugwikaza cyane mukunzi wa Rwanda Trends dukurikira umunsi ku munsi gatanu ku kandi. This is your time kugira ngo ugende umenye amakuru y'imyidagaduro agezweho. Nyemerera tujye kwifashisha ibinyamakuru bigera muri bitatu harimo isimbi.rw twifashishe Kigali Today ndetse n'umuryango.rw. Ni ibinyamakuru bimwe byagiye bisiba inkuru zigaruka ku rukundo rwa Israel Mbonyi. Ndetse harimo kuri kwinshi twagiye tubona amwe mu mashusho yandi n'amafoto amwe namwe abantu benshi batigeze babona nayo impamvu tugiye kugusangiza ibijyanye n'urukundo rwe dore ko byongeye kuvuga ku mbuga nkoranyambaga ariko tubona benshi ntabwo bagiye basobanukiwe ese ubundi ni ukuri cyangwa ni ikinyoma cyambaye ubusa tugiye kubana ubundi wowe icyo uraza kudutiza gusudutiza umwanya utubwire hasi muri commentaire kubyumva kugira ngo turusheho kugenda dusobanukirwa ndetse unamenye umuhanzi ukunda ese bihagaze bite ari mu rukundo cyangwa ntarurimo ari nayo impamvu babisaba kugira ngo ahangaha ugende uhakurikira mu gihe wakoze subscribe urushaho gusobanukirwa na byinshi bigenda bivuga ku mbuga nkoranyambaga twirinda kuba twaguha amakuru atari aya nyayo tugiye kugenda tubana ubundi urusheho kugenda usobanukirwa ngo uhaye ikaze nta kibazo nta kimushaka gutera kumfite fiyazi ubwo nyine muri ba bakobwa natwe tubona ba Mbonyi ntabwo ari singo ntabwo ndi singo aha so question b iki kiganiro abantu benshi baragikurikiye ndetse mu buryo bwo gutebya cyane urabona ko Israel Mbonyi nta makuru cyangwa se nta buryo yagaragazagamo kafite umukunzi ariko ikintu cyaje gusa naho gihinduka ni igihe ikinyamakuru umuryango.rw babikesheje ikinyamakuru isimbi.rw cyanditse iyi nkuru ku itariki 5 z'ukwezi kwa gatandatu 2023 bashyira umutwe ugira uti bandika umutwe ku nkuru ugira uti Israel Mbonyi yahishuye ko ari mu rukundo n'umutwe w'inkuru ubundi hasi arantu bavuze Israel Mbonyi yaganiriye n'umunyamakuru amugaragariza ko hari ibintu ashaka kumubwira inyuma ya kamera tajya ngo tugende duhuza ibintu tureke kuva kugenda tubona ibintu ko abantu bagende babivuga ariko uku niko kuri kwa Israel Mbonyi yamubwiye mu magambo agira ati ubuzima bwo kuta bwo kuba nta mukunzi cyangwa hari uwagusubiriza inyuma ya kamera umva ntiyashatse kugira ngo ibintu bijye imbere ya kamera abantu bibona bivuga ibintu byo mu rukundo hari umwanzuro nabifatiye niwo ngiye kukubwira mbone kugusubiza kera nigeze gutekereza ko nzibera padiri mbitekereza numvaga ntashaka kujya mu bindi bintu bitajyanye no gukorera Imana umukunzi kuba mufite umukunzi ndamufite ariko sinumva ko ari ngombwa ko namubatangariza cyangwa se nababwira ko mbirimo arabizi ko mukunda nanjye kandi ndabizi ko nkunda ariko kubikubwira sinzi niba byaba byiza mbikubwiye muri ibi bihe ibintu bijyanye n'urukundo mba numva nifuza kutabivugaho ayo matsiko rero rwose reka nyamarire hano nzabivugaho tutari kuri kamera ibindi ariko ubu mfite umukunzi rwose shyira umutima hamwe aya magambo yatangajwe inyuma ya kamera ndagira ngo ubyumve neza ni amagambo yatangaje inyuma ya kamera ndetse aza kwandikwa n'ikinyamakuru Isimbi TV kuko umuryango.rw bakotinzemo icyo kinyamakuru kari cyo cyabyanditse inyuma ya kamera ariko baganiriye ndagira ngo ubyumve neza ntabwo dushaka kugira ngo tugendere mu kigare umuntu wese araza bivuga uko ashaka ariko ikintu gihari ni iki impamvu ndi kubigarukaho ishusho y'uwo mukunzi we cyangwa se ifoto y'umukunzi we nta numwe yizi maybe yaba ari turi kurira kuri screen cyangwa se uwo twabonye mu minsi yatambutse cyangwa se akaba ataramushyira hanze reka ibintu bibe clear yigeze kujya kuri Twitter yandika amagambo avuga ati oh my god I'm in love gira ngo ayo magambo abantu bamukurikira kuri Twitter mwara yabonye ariko kugeza isaha Mbonyi ntabwo arashyira hanze ifoto y'umukunzi we aya yose tugenda tubona ni amafoto wasanga ari inshuti ze bisanzwe nk'uko asanzwe n'ubundi ari umwe mu bahanzi bafite abafana benshi biganjemo igitsina gore Israel Mbonyi ibi yabitangaje agiye kwitegura gushyira hanze album ye ya gatanu gira ngo mu minsi ishize yayishyize hanze Israel Mbonyi aka kanya abantu bakomeza kugenda bavuga ati rwose yagaragaje umukunzi we kuri platform ze ntarabyemeza
abantu bakomeje kugenda bivuga hirya no hino yego n'umustar abantu bagomba gupredictinga bakavuga atashobora kuba ari we ariko ntago ari cyo cyo kugira ngo twemeze koko niba ari we wanyawe kandi tumwifuriza ku cyane rwose gutera intambwe nawe akerekana umukunzi we natwe tukamubona nk'abantu bamukurikira banamukunda ikindi kintu cyo kugira ngo tugarukeho rero ko yarabyemeje ndetse n'abantu bakomeje kugenda bamubaza abantu barungira bakagaruka bakavuga bati ese kuko Israel mbonyi ese we ni abari mu bijyanye n'agatwiko cyangwa se kugira ngo abantu bongere bamugarukeho cyane asohora indirimbo dore ko mu minsi itambutsa akomeje kugenda ashyira hanze indirimbo kandi ziri gukundwa ziri mu rurimi rw'igiswahili hariyo bita ni nasiri ni amazina ameze gutyo ariko urabona ko bijyanye no kuba indirimbo ze zikomeje kugenda zikundwa n'abatari bakiya rwose cyane cyane muri Tanzania no muri Kenya abantu bakomeje kugenda bazigaruka nk'uko nawe akomeje kugenda bitangaza kuri platforms ze abantu rero bakongera bakabihuza no kuba ashobora kuba arimo aratwika cyangwa se arimo aragerageza kugira ngo abantu bongere bagira attention yo kuba bakurikira ibihangano bye ariko ntabwo aricyo twashaka kugira ngo tugaruke ahubwo nyemerera turebe nanone ibijyanye n'ikiganiro yigeze gukora kuri Kigali Today agaruka kubijyanye no kuba nta mukunzi afite akongera akagaruka akavuga ati mfite umukunzi ari n'iki kintu nari mbivugiye ngira ngo tubigarukeho dore ko we mu magambo yakunze kugenda agaruka bivuga ati nta mukunzi ufite ikindi gihe abati ndamufite ariko nko mu kiganiro yabitangaje mvuga ati ndamufite rwose noneho inyuma ya kamera nkuko ikinyamakuru simbi cyabyanditse bakaza gusiba iyo nkuru byumvikana ko amakuru yatanzwe yari yahubwo sirimbonyeshwa ko yarangiye agatekereza akavata aya makuru natanze ntago cyari cyo gihe cyo kuyatanga rero isirimbonyi ubundi mu mashuri yisumbuye yize ibijyanye na science cyangwa se nibijyanye ni numenyi busanzwe nyine bwa muntu cyane cyane no dore ko yaje no kwiga akagira masters degree mu bijyanye na pharmacy mu gihugu cy'Ubuhinde nyiramurabizi benshi kariho yatangiriye umuziki we ndetse indirimbo ye yambeye abantu benshi mwagiye muyumva ijyanye no kuba indirimbo bita number 1 indirimbo yamenyekanye cyane mu gihugu cy'u Rwanda umunyamakuru yaramubaje ati se wize iby'ubumenyi bwa siyansi mu mashuri yisumbuye ndetse ubu ufite impamyabumenyi y'icyiciro cya gatatu cya kaminuza master's degree mu by'imiti ubwo ni pharmacy ibi wize wari watangira gukoresha ubuzima bwawe busanzwe cyangwa se ibi wize wari watangira kubikoresha mu buzima bwawe busanzwe ubwo tugiye kurebera hamwe se Israel mbonyi ubundi bimeze bite mu bijyanye n'umuziki ndetse n'ubuzima bw'ibusanzwe. Israel Mbonyi yaramusubiza ati oya ntabwo navuga ko nari nabikoresha uretse rimwe gusa ndi mu ndege hari umuntu wagize ikibazo turi mu ndege batanga itangazo babaza niba hari umuntu w'umuganga urimo ngo abafashe umuganga yarabuze kandi uwo muntu yari akenewe guterwa urushinge rw'imiti imufasha kugabanya uburibwe nahise mpaguruka ndegera ndamufasha nyine amutera imiti bisanzwe umuntu ahengera bamuzima ngo nicyo gihe cyonyine yakoresheje ubwo bumenyi bavuga yize nicyo gihe yabukoresheje kuba yafasha umuntu cyane cyane ibyo bintu bijyanye n'imiti nebwa yabikoze ari mu ndege byibura urumva ko ni imwe mu bibazo abantu bakomeje kugenda bamubaza ariko ibijyanye n'umukunzi we twe turimo turagaruka cyane cyane iyo ngingo nyamukuru twe turimo turagaruka urumva ko we rwose nta kintu yigeze bivuga avati rwose umukunzi ndamufite ni inkuru akakanya ushobora gusanga ku kinyamakuru bita umuryango dotirwa ndetse isimbi tv yari yarayanditseho baza kuyisiba kandi nabo bamukoresheje ikiganiro cyo kiganiro yanze kubitangazamo ahubwo aza kubivuga igira inyuma ya kamera dukomeje umunyamakuru wa Kigali Today ahanga ku nkuru turi gusoma yarongera mubaza indirimbo yawe ikumarembo y'ijuru abanyarwenya bajya bayikoresha basetsa bibaza uburyo waraye ku marembo y'ijuru aho kwinjiramo imbere abanyarwenya wababwira iki Israel Mbonyi aseka cyane yagize ati nabibonye nanjye biransetsa ariko ku marembo y'ijuru naririmbaga inkuru y'umusozi ya Yakobo waganiraga n'abamarayika ni nka kwa kundi umuntu rwose aba yasenze akumva yegeranye n'Imana cyane agatangira gutekereza ko ari hafi y'ijuru ni ikiganiro kirekire nawe kiri ku kinyamakuru
Kigali Today abantu bakomeje kugenda babigarukaho dore ko ni na interview irahari bagiye baganira n'iki kinyamakuru. Akenshi rero Israel Mbonyi yakunze kugenda garuka ku no kubahanzi agenda kunda kuko n'umunyamakuru moje ati se kuki uvuze abahanzi baririmba imana gusa. Anga yarabajijwe kubijyanye n'abahanzi akunda mu Rwanda aho yagarutse ku muhanzi Eme Uwimana ngaramukunda Dominique Nick Pansien ndamukunda ndetse akongera akagaruka no kuri Serge Iyamuremye. No agarutse ku bahanzi baririmba indirimbo zisanzwe yagarutse avuga ku muhanzi bita Majid Black. Murabyibuka neza ko yigeze gukorana ikiganiro nawe kuri Yago TV Show ndetse ukabona ko byari ibintu byiza cyane ubona umuhanzi uririmba indirimbo zo kuhimbaza Imana ndetse no kuramya arimo araganira n'undi uririmba indirimbo za secular cyangwa se indirimbo zisanzwe. Yongera gutangaza ko n'umuhanzi Bruce Melody akunda indirimbo ze ngirango niba barabyumvise bori tutangira kino kiganiro byumvise indirimbo akunda kugarukaho cyane indirimbo bita nta kibazo yakoranye n'umuhanzi Riderman. Ni ikintu cyakomeje kugenda kigarukaho abantu bavuga ati rwose Israel Mbonyi ugaragaza ko mu buryo bwose wisanga mu bandi bahanzi aba bari indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana ndetse n'abari indirimbo zisanzwe. Ndagira ngo rero ahangaha bibe clear Israel Mbonyi kuba mwagiye mubona amafoto agiye atandukanye ama video ibijyanye n'umukunzi we yabisobanuye rwose avuga ko umukunzi amufite abantu mwakomeje kugenda mubyibaza akakanya bibe clear afite umukunzi ariko nongera ati ariko nta muntu numwe uzi foto y'umukunzi we cyangwa se nawe ngabyitangarize biravugwa nangiye cyobora kugira gutya rwose nkaba nabona ifoto ari kumwe n'inshuti ze nkavuga ko ari umukunzi we. Ejo bundi twabonye ifoto imwe bavuga ngo uyu ni umukunzi we twongeye tubonye indi ati ni umukunzi we abandi bakobwa bari gutambukana mu mwana ngo ni umukunzi we ariko ibijyanye n'umukunzi we rwose mumenye neza ko aramufite ariko nta foto cyangwa se ntabwo aramugaragaza ahubwo we icyakomeje kugenda shyiramo imbaraga n'ibikorwa bye bijyanye no kusohora indirimbo ziramya n'izimbaza Imana. Kora subscribe hanga kuri Rwanda Trends then tubane muri next video.